Shalom bene data, Yesu nashimwe cyane. Tugiye komeza n'igitabo cya Yesaya. Twari twagarukirije ku gice cya 39. Ibice turangije twabonyemo inkuru ya Hezekiya, twabonye uburyo Imana yamukijije ingabo z'umwami wa Ashuru washakaga kubarimbura, twabonye ibitangaza Imana yabakoreye, uburyo Imana yabarwaniriye bo batarinze no kurwana. Twabonye uburyo Hezekiya yarwaye akaremba cyane, arangiza agatakira Imana ayisaba kuyikiza, akayibutsa imirimo yakoze imbere y'Imana. Niyo mpamvu tugomba guharanira gukora imirimo tuzereka Imana cyangwa se imirimo mu gihe tugeze ahakomeye. Ushobora kuvutsa Imana, ibuka ibingibi nakoze, hanyuma Imana nayo ikakugirira neza. Tugeze ku gice cya 40, haravuga ngo ijwi ry'urangurura, nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga. Muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe, n'ibyaha byabo byose ko habihaniwe kabiri n'Uwiteka. Nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzuzwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa, n'inzira zidaharuye zizaharurwa. Maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishyurwa, kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ijwi ryaravuze riti rangurura, maze habaho ubaza ati ndarangururira iki? Abantu bose bameze nk'ubwatsi, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bwo ku gasozi. Ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka, kuko umwuka w'Uwiteka ubuhushyeho. Ni ukuri abantu ni nk'ubwatsi, ubwatsi burarabya, uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka ryose. Yewe wumvisha Isiyoni inkuru z'ibyiza, zamuka umusozi muremure, yewe wumvisha Yerusalemu inkuru z'ibyiza, rangurura ijwi ryawe cyane, rirangurure, witinye ubwire imidugudu y'Ubuyuda uti dore Imana yanyu. Dore umwami Imana izaza ari intwari, kandi ukuboko kwayo kuzayitegekera. Dore izanye ingororano, kandi inyiturano zayo ziyiri imbere. Izaragira umukumbi wayo nk'umushumba, izateraniriza abana b'intama mu maboko, ibaterurire mu gituza. Amen. Kandi izonsa izazigenza neza. Amen. Umurongo wa 12 ku gice cya 40 aravuga ngo uburyo Imana ikomeye. Ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi, akageresha ijuru intambwe z'intoki, akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi, agashyira imisozi mu gipimo, n'udusozi akatugera mu minzani? Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka, akamuhugura nk'umugira inama? Ninde wigeze kugisha inama, kandi ninde wigeze kumwigisha, akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge, akamuha uburyo bwo kwitegereza? Dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani. Dore aterura ibirwa nk'uterura akantu gato cyane. I Lebanoni ntihaba inkwi zo gucana zihagije, kandi n'inyamaswa zaho ntizashyika kuba igitambo cyozwa. Mu maso ye amahanga yose ni nk'ubusa, kuri we abarwa nk'ubusa, ndetse ari hanyuma y'ubusa. Nuko rero Imana mwayihwanya nande, cyangwa mwayigereranya n'ishusho ki? Dore igishushanyo kibajwe, umucuzi abanza kukiyaza. Umucuzi w'izahabu akagiteraho izahabu, akagicurira imikufi y'ifeza. Umutindi utabona ituro ringana rityo ashaka igiti kitazabora, maze akishakira umukozi w'umuhanga wo gushinga igishushanyo kibajwe kitazakuka. Mbese ntimwamenye kandi ntimurakumva? Ntacyo mwabwiwe uhereye mbere na mbere? Uhereye igihe isi yaremewe ntacyo mwasobanuriwe? Iyo niyo yicaye hejuru ku rusenge rw'ijuru, abaturage bo mu isi bameze nk'ubuzukira. Niyo ibamba ijuru nk'inyegamo, ikaribamba nk'ihema ryo kubamo. Ibikomangoma ikabihindura ubusa, n'abacamanza bo mu isi ikabahindura ibitagira umumaro. Ni ukuri niyo bagiterwa, ni koko niyo bakibibwa, kandi igiti cyabo niyo kigishora imizi mu butaka. Imana ibahuhaho bakaraba, umuyaga wa serwakira ukabayora nk'ibishingwe. Nuko rero mwagereranya nande twahwana? Ni ko Uwera abaza. Nimwubure amaso yanyu murebe hejuru,
ninde waremye biriya agashora ingabo zabyo mu mitwe zose akazihamagara mu mazina, kuko afite imbaraga nyinshi akagira amaboko n'ububasha, nicyo gituma nta na kimwe kizimira. Yewe Yakobo Isiraheli, niki gituma wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongereramo imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. Ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga. Baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Amen. Igice cya 41 ngo gukomera kw'Imana n'intege nke z'abantu. Mwabirwa mwe nimucecekere imbere yanjye, abanyamahanga basubiremo imbaraga nshya, bigire hafi bavuge, maze duterane tuburane. Ninde wahagurukije uva iburasirazuba akamuhamagaza gukiranuka ngo agere ku birenge bye? Amugabije amahanga, amuha gutwara abami, abagabiza inkota ye ibahindura nk'umukungugu, abagabiza n'umuheto we abahindura nk'ibishingwe bitimurwa. Arabirukana akahanyura amahoro, anyuze mu nzira atigeze gukandagiramo. Ninde wabikoze akabisohoza, agategeka ibihe uhereye mbere na mbere? Ni jyewe Uwiteka, uwa mbere n'uw'imperuka, ndiwe. Ibirwa byararebye biratinya, impera z'isi zihinda umushitsi. Abo ku mpera z'isi bigira hafi baraza, umuntu wese yatabaye umuturanyi we, akabwira mugenzi we ati komera. Maze umubaji akomeza umucuzi, uhwika akomeza ucura, akavuga ngo ibyuma twabiteranyije neza, maze akagikomeresha imisumari ngo cye kunyeganyega. Ariko weho Isiraheli umugaragu wanjye, Yakobo natoranyije, urubyaro rwa Aburahamu inshuti yanjye. Weho nahamagaye nkagukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umugaragu wanjye, naragutoranyije sinaguciye. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Amen. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni bamware, abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Abakugisha impaka uzabashaka ubabure, kandi abakurwanya bazahinduka ubusa babe nk'ibitariho. Kuko jyewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo nkubwire nti witinya, ndagutabaye. Witinya Yakobo, wa munyorogotowe, namwe bagabo b'Ibisiraheli, ni jye uzagutabara. Niko Uwiteka avuga, kandi ni wowe Uwera wa Isiraheli umucunguzi wawe. Dore nzakugira umuhuzo mushya w'uburyo ufite amenyo, uzahura imisozi ukayimenagura, n'udusozi ukaduhindura nk'ibishingwe. Uzabigosora umuyaga ubitumure, umuyaga serwakira ubitatanye. Nawe uzishimira Uwiteka wiratane, Uwera wa Isiraheli. Abakene n'abatindi bashaka amazi bakayabura, ururimi rwabo rukagwa umwuma. Jyeweho Uwiteka nzabasubiza, jyeweho Imana ya Isiraheli sinzabahana. Nzazibura imigezi mu mpinga z'imisozi, n'amasoko mu bikombe hagati. Ubutayu nzabuhindura ibidendezi by'amazi, n'igihugu cyumwe nzagihindura amasoko. Mu butayu nzahatera imyerezi n'imishita n'imihadasi n'ibiti by'amavuta, kandi mu kidaturwa nzahatera ibiti by'imiberoshi n'imitidari n'imiteyashuri bikurane, kugira ngo barebe bitegereze, batekereze, bamenyere hamwe yuko ukuboko kw'Uwiteka ariko kubikoze, kandi yuko Uwera wa Isiraheli ari wo ubiremye. Nimushinge urubanza rwanyu, niko Uwiteka avuga. Muburane imanza zanyu zikomeye, niko Umwami wa Yakobo avuga. Nibazane ibigirwamana byabo bitubwire ibizaba, nibivuga ibyabayeho uko bimeze. Tubitekereze tumenye amaherezo yabyo, cyangwa mutubwire ibyenda kubaho. Nimuduhanurire ibizaba, hanyuma tumenye ko muri Imana koko. Nimukore ibyiza cyangwa ibibi tubirebe twumirwe twese. Dore ntacyo muri cyo, kandi nta n'icyo mwakora. Uwabahitamo ababaye ikizira. Ngira uwo nahagurukije aturutse ikasikazi,
dore araje avuye iburasirazuba akambaza izina ryanjye. Azakata abatware nk'ukata urwondo cyangwa nk'uko umubumbyi akata ibumba. Ninde wabivuze ubwa mbere ngo tubimenye? Cyangwa ninde wabivuze kera ngo tuvuge ko ari ukuri? Ni ukuri koko ntawabivuze, ni ukuri ntawabimenyekanishije, ni ukuri nta n'umwe wumvise amagambo yanyu. N'igihe wabanje kubwira Isiyoni nti dore ngabo, kandi Yerusalemu nzahatuma intumwa yo kubabwira ubutumwa bwiza. Kandi iyo ndebye muri bo ubwabo mbona nta muntu, nta n'umujyanama wabasha kunsubiza mbabajije. Dore bose imirimo yabo ni ubusa kandi nta kimaze, ibishushanyo byabo bihagijwe n'umuyaga kandi ni imivurungano. Amen. Igice cya 42 haravuga ngo umugaragu w'Uwiteka. Dore umugaragu wanjye ndamiye. Igice cya 42 haravuga ngo umugaragu w'Uwiteka. Dore umugaragu wanjye ndamiye, uwo natoranyije umutima wanjye ukamwishimira. Mushyizeho umwuka wanjye, azazanira abanyamahanga gukiranuka. Ntazatongana, ntazasakuza kandi ntazumvikanisha ijwi rye mu nzira. Urubingo rusadutse ntazaruvuna, kandi n'urumuri rucumba ntazaruzimya. Ahubwo azazana gukiranuka by'ukuri. Ntazacogora, ntazakuka umutima kugeza aho azasohoreza gukiranuka mu isi, n'ibirwa bizategereza amategeko ye. Umva uko Imana Uwiteka ivuze. Iyaremye ijuru ikaribamba, iyarambuye isi n'ibivamo, abayituramo ikabaha umwuka, kandi abayigendaho ikabaha ubugingo. Igihe Uwiteka naguhamagariye gukiranuka, nzagufata ukuboko, nzakurinda, nguhe kuba isezerano ry'abantu no kuba umucyo uvira abanyamahanga, no guhumura impumyi, ukabohora imbohe, ugakura ababa mu mwijima mu nzu y'imbohe. Ndi Uwiteka niryo zina ryanjye. Icyubahiro cyanjye sinzagiha undi, n'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibajwe. Dore ibya mbere birasohoye, n'ibishya ndabibamenyesha mbibabwire bitari byaba. Nimuririmbire Uwiteka indirimbo nshya, n'ishimwe rye uhereye ku mpera y'isi. Nimuririmbe mwabamanuka bajya ku nyanja mwe, n'ibirimo byose, n'ibirwa n'ababituyeho. Ubutayu n'imidugudu yabwo birangurura amajwi yabyo. Ibirorero bituweho n'Abakedari n'abaturage b'Isera baririmba ijwi rirenga bari mu mpinga z'imisozi. Ibyo nibyubahe Uwiteka, byamamaza ishimwe rye mu birwa. Uwiteka azatabara ari intwari, arwana ishyaka nk'intwari mu ntambara. Azivuga arangurura ijwi, ababisha be azabakoreraho ibikomeye. Dore imbara nacecekeye, narahoze ndiyumanganya. Noneho ndataka cyane nk'uko umugore uramukwa asamaguza asemeka. Nzarimbura imisozi n'udusozi, numisha ubwatsi bwose, kandi imigezi nzayihindura ibirwa, n'ibidendezi nzabikama. Impumyi nzayiyobora inzira zitazi, nzinyuze mu tuyira zitigeze kumenya. Umwijima nzawuhindurira umucyo imbere yazo, n'ahagoramye nzahagorora. Ibyo nzabibakorera kandi sinzabahana. Ariko abiringira ibishushanyo bibajwe bazasubizwa inyuma. Ababwira ibishushanyo biyagijwe bati muri Imana zacu bazakorwa n'isoni cyane. Mwabipfamatwi mwe nimwumve, mwampumyi mwe nimurebe mwitegereze. Hari indi mpumyi atari umugaragu wanjye, cyangwa hari ikindi gipfamatwi atari intumwa yanjye ntuma? Hari indi mpumyi atari umuyoboke wanjye, kandi hari indi mpumyi atari umugaragu w'Uwiteka? Areba byinshi ariko ntiyitegereze, amatwi ye arazibutse ariko ntiyumva. Ubwo gukiranuka kwe Uwiteka yashimye kogeza amategeko ye no kuyubahiriza. Ariko aba ni abantu banyazwe ibyabo bagasenyerwa. Bose batezwe ubushya kandi babahisha mu mazu y'imbohe. Nabo kujyanwaho iminyago ntawe uriho kubakiza. Nabo kunyagwa ibyabo ari ntawo kuvuga ko babisubizwa. Ibyo hari ubitegera amatwi muri mwe, akumva ibyo mu gihe kizaza akabimenya. Ninde watanze Yakobo ngo ajyanweho iminyago, kandi Isirayeli akamuha abanyazi? Si Uwiteka se, uwo twacumuyeho? Kandi ntibemere kugendera mu nzira ze, ntibumvire amategeko ye. Nicyo cyatumye amurohaho uburakari bwe bugurumana n'intambara zikomeye, bikamutwika impande zose kandi ntabimenye. Ibyo mwarabyumvise ariko ntimwabyitaho. Igice cya 43 haravuga ngo Abisirayeli bazacungurwa. Ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, kandi akakubumba wowe Isiraheli, aravuga ati: witinya kuko nagucunguye,
naguhamagaye mu izina ryawe uri uwanjye. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana. Nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata, kuko ndi Uwiteka Imana yawe, Uwera wa Isiraheli, umukiza wawe. Nagutangiriye Egiputa aho incungu, Etiyopiya n'i Seba nahatanze ku bwawe, kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba uwo kubahwa, nanjye nkagukunda. Nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe, n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. Ntutinye, ndi kumwe nawe. Nzazana urubyaro rwawe ndukure iburasirazuba, nzagukoranya ngukure iburengerazuba. Nzabwira ikasikazi nti barekure, n'ikusi mpabwire nti wibimana. Nzanira abahungu banjye bave kure, n'abakobwa banjye bave ku mpera y'isi. Nzanira umuntu wese witiriwe izina ryanjye, uwo naremeye kumpesha icyubahiro. Ni jye wamuremye, ni jye wamubumbye. Sohora impumyi zifite amaso n'ibipfamatwi bifite amatwi. Amahanga yose akoranywe, amoko yose aterane. Hari abo muri bo babasha kutubwira bakatwereka ibyababayeho? Nibatange abagabo batsindishirizwe, cyangwa se bumve bemere ko ari iby'ukuri. Mwebwe n'umugaragu wanjye natoranyije, muri abagabo bo guhamya ibyanjye, niko Uwiteka avuga, kugira ngo mumenye, munyizere, munyitegereze ko ari jye. Nta mana yambanjirije kubaho, kandi ntayizamperuka. Amen. Jyewe ubwanjye ni jyewe Uwiteka, kandi nta wundi mukiza utari jyewe. Ni jye wabwirije iby'agakiza, kandi ndakiza, ndabigaragaza, kandi muri mwe nta yindi mana yahabaye. Nicyo gituma muri abagabo bo kumpamya ko ari jyewe Mana, niko Uwiteka avuga. Kandi koko, uhereye aho umucyo wabereyeho ndi we, ntawe ubasha gutesha ukuboko kwanjye. Ubwo nzakora umurimo, ntiduzankoma mu nkokora. Uwiteka umucunguzi wanyu, Uwiteka Uwera wa Isiraheli, aravuga ati, ku bwanyu natumye i Babuloni, nzamanura abaho bose ari impunzi, ari bo Bakaludaya, bazahunganwa n'inkuge zabo biratanaga. Ni jye Uwiteka Uwera wanyu, umuremyi wa Isiraheli n'umwami wanyu. Imva ibyo Uwiteka avuga, ari we waremye inzira mu nyanja, agacisha inzira mu mazi menshi, agasohora amagare n'amafarashi. Ingabo n'intwari baguye hamwe ntibazabyuka, bazimye nk'uko bazimya impuri. Ibya kera ntimubyibuke, kandi ibyashize mwe kubyitaho. Dore ngiye gukora ikintu gishya, uko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Inyamaswa zo mu gasozi, inguzu n'imbuni bizanyubaha, kuko ntanga amazi mu butayu, ngatembesha imigezi mu kidaturwa, kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye natoranyije, abantu niremeye ubwanjye, ngo berekane ishimwe ryanjye. Ariko Yakobo we ntago wantakiye, Isiraheli we waranzinuzwe. Ntabwo wanzaniye amatungo yawe magufi ngo untambire ibitambo byotswa, kandi ntumpesheje icyubahiro ibitambo byawe. Sinagukoresheje umurimo w'amaturo, kandi sinakuvunishije kunyosereza imibavu. Ntiwatanze ifeza ngo ngurire ibihumura neza, kandi ntiwamagije ibinure by'ibitambo byawe. Ahubwo wankoreye ibyaha byawe, wamvunishije ibicumuro byawe. Ubwanjye nijye uhanagura ibicumuro byawe, nkakubabarira ku bwanjye, kandi ibyaha byawe sinzabyibuka ukundi. Nyibutsa tuburane, shinga urubanza rwawe kugira ngo utsindishirizwe. Sogokuruza wa mbere yakoze icyaha, n'abigisha bawe bancumuyeho. Nicyo kizatuma asuzuguza abatware b'ubuturo bwera, kandi Yakobo nzamuhindura ikivume, Isiraheli nzamuhindura igitutsi. Umurongo wa 44 ngo idusezeranya umwuka wera. Ariko rero noneho umva, Yakobo mugaragu wanjye, Isiraheli natoranyije. Uwiteka yakuremye akagukuza uhereye ukiri mu nda, kandi we ari we uzajya agufasha. Aravuga ati, witinya Yakobo mugaragu wanjye, Yeshuruni natoranyije. Uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye. Urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha. Bazamera nk'uko imikinga yo ku migezi imerera mu bwatsi. Umwe azavuga ati, ndi Uwiteka, undi azita izina rya Yakobo, undi aziyandikira n'ukuboko kwe ko ari Uwiteka, yihimba izina rya Isiraheli. Uwiteka umwami wa Isiraheli, Uwiteka nyiringabo, umucunguzi we aravuga ati, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka, kandi nta yindi mana ibaho atari jye. Amen. Ninde uhwanye nanjye uzahamagara akabivuga, akabitunganyiriza uhereye aho nashyiriyeho bwa bwoko bwa kera?
ibiza kuza n'ibizabaho ntabivuge. Mwe kugira ubwoba ngo mutinye, kera sinabikubwiye nkabigaragaza. Namwe muri abagabo bo kumpamya. Hariho indi mana ibaho itari jye? Ni koko nta kindi gitare ubwanjye sinkizi. Amen. Koko nta yindi mana ibaho atari Imana yacu imwe rukumbi dusenga. Igice cya 9 ku murongo wa 44 ngo isuzuguza ibishushanyo bisengwa. Abarema ibishushanyo bibajwe bose ntacyo bamaze. Ibintu byabo by'umurimbo ntacyo bizamara. Ndetse n'ibyo batanga abagabo ntibireba kandi ntacyo bizi, nicyo gituma bakorwa n'isoni. Ninde waremye ikigirwamana agacura igishushanyo kibajwe kitagira umumaro? Dore bagenzi be bose bazakorwa n'isoni, abanyabukorikori babyo ni abantu gusa. Bose nibateranire hamwe bahagarare, bazagira ubwoba, isoni zibakorere hamwe. Umucuzi yenda icyuma akakivugutira mu makara, akagicurisha inyundo, akakirambura n'ukuboko kwe gukomeye. Nyamara iyo ashonje acika intege, atanywa amazi akaraba. Umubaji w'ibishushanyo arega umugozi akagiharatuza ikaramu, akakibaza n'imbazo, akakigera cyose n'icyuma kigera, akagishushanya n'ishusho y'umuntu kikagira uburanga nk'ubw'umuntu, nuko kikaba mu nzu. Yitemera imyerezi n'imizo n'imyera, akihitiramo igiti kimwe mu byo mu ishyamba, agatera igiti cy'umworeni, imvura ikakimeza. Hanyuma kikazaba inkwi umuntu acana. Umuntu azajya aza akendeho inkwi zo kota, yendeho n'izo gutara umutsima. Akibazemo ikigirwamana, akiramye, agihindura igishushanyo kibajwe, agipfukamire. Ingere yacyo imwe ayicanisha umuriro, indi ngere akayokeresha inyama, akayirya agahaga. Kandi acyota akavuga ati, arararara, shyize imbeho mbonye umuriro. Maze ingere yacyo isigaye akayigira ikigirwamana, aricyo gishushanyo cye kibajwe. Akagipfukamira, akakiramya, akagisenga ati, nkiza kuko uri Imana yanjye. Ntacyo bazi kandi ntacyo batekereza, kuko yabahumye amaso ntibabashe kureba, ikabanangira imitima ntibabashe kumenya. Ntawibuka, ntawumenya ngo ajijuke avuga ati, ingere yacyo imwe nayicanishije umuriro, amakara nyatarisha umutsima, nyotsaho n'inyama ndayirya. Mbese ingere yacyo isigaye nahindura icyo kuziririza, ngapfukamira ingere y'igiti? Uyu muntu arya ivu, ayobejwe n'umutima wibeshya, ntabasha gukiza ubugingo bwe, ntarushye yibaza ati, mbese icyo afite mu ntoki si ikinyoma? Nuko Yakobo we, Isiraheli we, wibuke ibyo kuko uri umugaragu wanjye. N'igihe wakuremye uri umugaragu wanjye, Isiraheli sinzakwibagirwa. Neyuye ibicumuro byawe nk'igicu cya rukokoma, ibyaha byawe mbikuyeho nk'igicu, ngarukira kuko nagucunguye. Amen. Ririmba wajuru we, kuko Uwiteka yabikoze. Rangurura kuzimu ko hasi we. Nimuturagare muririmbe mwa misozi mwe, nawe shyamba n'igiti cyose kiririmo, kuko Uwiteka yacunguye Yakobo kandi azibonera icyubahiro muri Isiraheli. Uwiteka umucunguzi wawe ari we wagukijije uhereye kwiri mu nda aravuga ati, Uwiteka ni jye waremye byose, mbamba ijuru jyenyine, ndambura isi, hari uwo twari turi kumwe. Indagu z'abanyabinyoma nzihindura ubusa, abarozi nkabatera ibisazi. Subiza inyuma abanyabwenge, ubwenge bwabo nkabuhindura ubupfu. Uwiteka ari ukomeza ijambo ry'umugaragu we, agasoza inama z'intumwa ze. Avuga iby'i Yerusalemu ati, hazaturwa, akavuga iby'imidugudu y'Ubuyuda ati, izubakwa, kandi nzubura imyanya yaho yabaye amatongo. Abwira imuhengera ati, kama, nanjye nzakamya imigezi yawe. Kandi avuga ibya Kuro ati, ni umushumba wanjye, azasohoza ibyo nshaka byose. Akavuga iby'i Yerusalemu ati, hazubakwa. Kandi avuga iby'urusengero ati, urufatiro rwawe ruzashyirwaho. Amen. Amen, amen. Igice cya 35 haravuga ngo, ibya Kuro n'ibya Bisiraheli uko bazagaruka. Ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta ati, niwe mfashe ukuboko kw'iburyo, ameneshereza amahanga ari imbere ye. Kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa, n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye ko ari jye Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe,
ari jyewe Mana ya Isiraheli. Kubw'umugaragu wanjye Yakobo Isiraheli natoranyije, nguhamagaye mu izina ryawe, nguhimbye izina n'ubwo utigeze kumenya. Ni jye Uwiteka nta wundi, nta yindi Mana ibaho itari jye. Nzagukenyeza n'ubwo utigeze kumenya, kugira ngo uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi iriho itari jye. Ni jye Uwiteka nta wundi ubaho. Ni jye urema umucyo n'umwijima, nkazana amahoro n'amakuba. Jye Uwiteka ni jye ukora ibyo byose. Wajuru we, tonyanza n'ikirere gisandare gukiranuka kuva mu ijuru. Isi nikinguke babonemo agakiza, imiremo no gukiranuka. Jye Uwiteka ni jye wabiremye. Utonganya iyamuremye azabona ishyano, kandi ari urujyo mu zindi ndyo z'isi. Mbese ibumba ryabaza uribumba riti urabumba iki? Cyangwa icyo urema cyavuga kiti nta ntoki afite? Azabona ishyano ubaza se ati urabyara iki? Akabaza nyina ati utwite iki? Uwiteka uwera wa Isiraheli umuremyi we arabaza ati mbese mwangisha impaka z'ibizaza, mukantegekera iby'abahungu banjye n'ibyo nkoresha intoki? Naremye isi nyiremamo abantu, ijuru nararyibambiye n'intoki zanjye, n'ingabo zaryo zose ndazitegeka. Mpagurukishije Kuro gukiranuka, kandi nzatunganya inzira ze zose. Niwe uzubaka umurwa wanjye, kandi niwe uzarekura abantu banjye banyazwe, adahawe ibiguzi cyangwa impungano. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Uwiteka aravuga ati imirimo ya Egiputa n'indamu za Etiyopiya n'iz'Abaseba, abagabo barebare bazagukeza babe abawe, bazagukurikira. Bazagukeza bari mu minyururu, bagupfukamire bagutakambire bati ni ukuri Imana iri muri wowe, nta wundi kandi nta yindi Mana iriho. Mana ya Isiraheli umukiza, ni ukuri ni wowe Mana yihishe. Bazakorwa n'isoni bamware bose, abarema ibishushanyo bazamwarirwa hamwe. Ariko Isiraheli azakirishwa n'Uwiteka, agakiza gahoraho, ntimuzakorwa n'isoni, ntimuzamwara iteka ryose. Kuko Uwiteka waremye ijuru ari we Mana, ari we waremye isi akayibumba akayikomeza, ntiyayiremye idafite ishusho, ahubwo yayiremeye guturwamo, avuga ati ni jye Uwiteka nta wundi ubaho. Sinavugiye mu rwihisho ahantu ho mu gihugu cyo mu mwijima. Sinabwiye urubyaro rwa Yakobo nti muranshakira ubusa. Jyewe Uwiteka mvuga ibyo gukiranuka, mbwiriza amagambo atunganye. Nimuterane muze munyegere icyarimwe mwabarokotse bo mu mahanga mwe, abaterura igiti cy'igishushanyo cyabo kibajwe, bagasenga ikigirwamana kitabasha gukiza, nta bwenge bagira. Mwamamaze mubyigize hafi bijya inama. Ninde werekanye ibyo uhereye mu bihe byashize? Ninde wabwirije uhereye kera? Si jyewe Uwiteka, kandi nta yindi Mana ibaho itari jye. Imana idaca urwakibera kandi ikiza, nta yindi ibaho itari jye. Nimumpugukire mukizwe, mwaba ari ku mpera z'isi mwese mwe, kuko ari jye Mana nta yindi ibaho. Ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye niryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa. Yuko amavi yose azamfukamira, indimi zose zikaba ari jye zirahira. Amen. Hariho uzambwira ati mu Uwiteka honyine niho hari gukiranuka n'imbaraga. Kuri we niho abantu bazahungira, abamurakarira bose bazakorwa n'isoni. Mu Uwiteka niho urubyaro rwa Isiraheli rwose ruzatsindishirizwa rukamwirata. Amen. Yesu ashimwe cyane. Dusomye ibice byiza cyane, twabonye uburyo abantu basenga ibigirwamana rwose bazakorwa n'isoni, kandi basenga Imana ni ibishushanyo biba byakozwe n'abantu, basenga Imana zitavuga, kise kintu na kimwe zabakorera. Ariko nyamara Uwiteka yo ni Imana ishobora byose, ni Imana ikora, ni Imana ivuga, ni Imana ishoboye, ni Imana yaremye isi n'ijuru. Rero nta yindi Mana dukwiye gusenga, nta yindi Mana dukwiye gutakambira, nta yindi Mana dukwiye gupfukamira atari Imana yacu yaremye isi n'ijuru. Irindi jambo nasomye ryiza cyane, naho Imana yise Aburahamu inshuti ye. Icyama twese Imana ikatwita inshuti zayo, byaba ari ibintu bikomeye cyane. Yesu rero Imana ibaha umugisha muri hose. Ubutaha tuzakomeza mu gice cya 45.